Caram, curti, quavo te, do xanagazu. Mamãe ainda gado tuite, zubarica de amundarica tuva bura ue. Já sei o ano foi isso. O que é papá? Eu não gosto de andar aqui, né? Não me formo. E papá? Eu não gosto de andar aqui, o gacinho da criança da timana. Sangue wa hishije wa riye wa jam sibyo ko karam kuchi twavuje dushanabazu mama yahinga gadutwite izuba rikajya mu nda rikatubabura we yose wa rupuye nabyumva nyabantu ndi kumugezi we ko kujya kubaza mama sinze karuko Sanze mumurima bite baba? Eh? Sanze mumurima mana yanjye. Bamuze mwica. Bamuca. Icara hano nitore mwana wanjye. Bayicara. Ngo bimeze bite se ko muje kundeba mu murima narindi guhinga? Miki, bimeze bite? Não contrastei aqui. Bitekereje neza. Urikumva? Nitekereje neza nsanga. Urikumva? Uko byagenda kose. Sha. Musa n'Imana abana wanjye. Uziko? Musa n'Imana. None se ntabwo muzika Imana ari umuzungu. Nubwo Imana narayibona. Ariko nemeza ko Imana ari umuzungu kuko Yesu njya mubona mu mafoto nkamubona no mu mashusho nkamubona no muri filime niki Yesu ni umuzungu uri hano se ni umuzungu wowe ntubibona niko nawe rero urugomba nuko ujye ubibona wowe Imana nyine ntiwari wayibona uracyari muto mwana twebwe dukoze tuba twarabonye byinshi urugomba ariko Niki, nkimara kukubyara urikumva dogiteri yambwiye ngo ukihinga numve yambwiye ngo ukihambwiye ngo iki ha ndabyibutse yarambwiye ngo kugira ngo umwana avuke asa n'umuzungu ngo n'intange iba yakoze impanuka ubwo papa yaragucurangiye cyane intange ikora Papa. Eu não gosto de andar aqui, gasinda, criança, latimana. Papa, eu não gosto de andar com hanga. E na angu corima no cano, corro vira andira, movuta moço na vazum. O mundo que teri, saia com o chá, com o sabão, no zinezo com o imam vi angu yango, o kujira ngo mo nasce no mazungo, e na angu vai cozimano. Ari koni mo jamu de baba na wanjye ugomba. Muzajye mubona ko musa n'Imana urikumva niki Imana ni umuzungu Imana si muyizi Imana iba he mu ijuru ni hehe hano mu ijuru ni hariya yego namwe rero
muge mwishima ko musa n'Imana iba mu ijuru kuko Imana ni umuzungu ibyo ndabihamye muge murya rimwe kujya mwishima mugomba kujya mujya neza mukagira umutsima w'amasaka mukagira ingufu kera tukiri batoye batugaburaga umutsima w'amasaka uretse ko hari igihe bawumaga nkawurengereza munsi y'urugo narawurengerezaga mwana wa izi si ibi ni ibiki ariko mwego urwumva mugomba kujya mujya nzajya ndawubatekera murishisha isogi n'isogo n'inkarishya n'intagarasojyo byose byose mbibatekera urikumva niki kugira ngo muzamere neza abana banjye muzi ukuntu mbakunda ngaho rero nimugende nongere mpinge dore ni ukuri ibyo naje nsaba kugira ngo muzabone icyo kurya ngaho mugende nsange mwantekeye muze n'ibyombo mbashe kuriraho kananjye mbe ndahinga abana banjye mbe ndahinga Nyiramari Nyirahano nkubwire abana banjye ngomba kuzajya mbagaburira neza bakagira isogo n'isogi n'isaga byose nkabagaburira amavangamo n'inkarishya byose mwaramutse neza uko byagenda kose abana banjye nzajya mbatekera ibyo birimo intungamubiri nyiramari mbwira abakobwa banjye baze hano muze hano hajya ubundi ubwo mwansanze mu murima kare hajya mwarimu uje kumbaza mu biki ngo kuki twahumutse dusa nk'abazungu mwabyumvishe hehe ibyo bintu ku mugezi umugezi bavuze iki ngo bamwe baravuganga ngo kuki ivandikore bavutse ari abazungu abandi bakabasubiza ngo mama yahingaga atwite izuba ikajya mu nda ye ikatubabura ngo niyo mpamvu twaba dusukya ibyo bintu nabyo bishobora kuza kubera ibyo wasanga kuko wa mugani wenda hari n'izuba ryababujije yaba wambwiye ngo nihanga yakoze impanuka urukundo yaba ari wambwiye ngo wavuze ngo ni izuba ngo ryababujije ntabwo nzi uwavuze ukuri ngo niyo gusa abana banjye muzamenye kimwe cyonyine urikumva neza mwebwe musa n'imana ni umuzungu nabihagararaho muri kubyumva hanze n'itekero turye ubundi turye mwizere ko ibyombo mwabyogeje ibyombo si mwabyogeje ngo mujye kuncanira umuriro nzekire kuzikorera nk'ibyo mwe no mujye kuncanira umuriro mushyire kuziko sawa rero abantu b'iyi minsi rwose baba bashaka kuntereza abantu nubwo ngombwa navuga ngo izuba ngo ryarabuye abana bamwe bagomba kwita ntabwo ugombwa kujya niyabajya umuriro wafashe mbekanze tugenda tujya gutereka ku ziko noneho tujya gutereka ku ziko njyo mwaje ko mwawucanye ubundi uyu munsi mwari mwagiye gusenya mwashanishije imikongeza n'ibikori nshobora ntugiye kuzima mana yanjye umuriro nko mu buzima nk'agakwagira mu ishyamba
ndagukunda gutyo twagukunze hawe musanzwe se uburyo mutankunda haje kwiki dusanzwe tugukunda sanzwe munkunda ko muri kuraba nk'abashaka kugira ngo mbahera mbahe ntabwo nabaha bari gushyiraho mwavuye aho mwavuye izi ukuntu mwasize muharangaje hararangaye ntabwo nzi niba kano gakono kanjye kazajya karaduhaza ariko nimbona amafaranga urukuma nzajya nangure ya nkono nini tuzajya dutekamo ibiryo byo kuduhaza kandi nyine mugomba kuzajya mujya ibihiye apana kujya ibibisi nkanjye sibyo maniriwe ndahinga narushye mbananashonje mba ndi no gushyiraho mwavuye hararangaye si ukuntu hararangaye bana hararangaye rwose hararangaye kuki twavuke dusa n'abazungu